Yes, ibihe byiza kuri ukomeje gukurikirana gahunda zayo ngwe TV n'umwanya rero w'ikiganiro cy'imikino Sport House. Twizera ko mumeze neza cyane kabisa mu gihe muherereye hose. Hanyuma rero tujye kuganira ku makuru y'imikino yiriwe avugwa. Ikipe ya Rayon Sport imaze kunyagira ikipe ya Musanze ibitego bine ku gitego kimwe. Ni umukino wa 16 wa shampiyona abakinaga, birumvikana ko ari umukino watinze bitewe n'uko i stade ya Muhanga itari yabonetse. Ni ibitego rero n'ikipe itsinze yayoboraga abakinnyi hafi almost 9 bose. Kandi basanzwe babanza mu kibuga. Hanyuma rero n'andi makuru ari muri ino ekipe Rayon Sport n'uko yamaze kwishyura umutoza Farya wari wungirije witwa Patient, rero FIFA ikaba yabakuriyeho ibihano yari yabafatiye byo kudasinyisha cyangwa se byo kutagura abakinnyi bashya. Turabira hamwe kandi no muri Ferwafa habaye inteko rusange muri weekend, hari byinshi byafashwemo umwanzuro, harimo no kuzamurira amafaranga abasifuzi ku mikino bagenda basifura. Hanyuma rero sibyo byonyine, tubaza no kuba tureba indi mikino ikomeje hano mu Rwanda igiye itandukanye irimo iragenda iba. Ku mugabane w'i Burayi naho ikipe ya Arsenal yaraye isinyishije Kiol, akaba ari umudefanseri rero w'imyaka 21 bavanye mu ikipe ya Spezia mu gihugu cy'Ubutaliyani. Hanyuma rero n'ikipe ya Tottenham Hotspur ikaba yarayitsinze umukino wayo kina n'ikipe ya Fulham United igitego kimwe ku busa cya Harry Kane wayisaba top scorer w'ibihe byose w'ikipe ya Tottenham Hotspur. Ni Jojo rero urimo adufasha kugira ngo amajwi n'amashusho muyibone neza cyane. Hanyuma rero ni njyewe 76 kwe n'abagenzi banjye muri studio rero ni Pass ndetse na Mugisha, mumeze mute? Ibintu byose ni umutekano. Ibintu ni amahoro. Ibintu ni amahoro. Ibintu aba ari umutekano. Umutekano hano hose. Iyo umutekano abantu bari Rubavu bimeze bite? Abantu bari Rubavu. Kakanyugunyugu bakarashe. Rubavu ko mbonye kabisa yitwa ngo ni jet, sinzi imibare yayo bayishyizeho. Sukoye mu 25 iki? Indege ya gisirikare ya Kongo ngo yinjiye icyo yavogeye ngo yavogeye ikirere, ariko ngo bayikubise ikintu bita urufaya rw'amasasu, arayibabuye bayijimirije igoma. Ngo bayijimirije igoma. Kana akamenyero, ubundi u Rwanda ruratera ntiruterwa. Sinzi impamvu bisize insendara. Kuva kera niko ibintu bimeze. Bisize amarangi. Ubwo nyine mu Rwanda ruratera ntiruterwa. Sekono bo si zamaranye ra. Kongo yite. Kongo hande ni burashaka kuvogera ibyagezweho. Ariko ngo yaragiye ngo hariya ngo kurasa hari ku mazi. Ku mazi abantu musohoka ba pasi basohotse bari hano. Ikiza cyanjye ni uko ntajya magira. Ahubwo ikiza ni uko harinzwe. Abasore bacu baryamye amajanja seti, we ntabwo izi naive. Rero ntabwo abyumvise. Basaza banyu na bashiki babo. Muzehe yarabivuze aravuga ati noneho ti muryame musizi. Mbahaye rugari. Cyo muzabona ndakibahaye. Murongo barawurenze, ntabwo abyumvise abivuga. Ikiganiro uburyo gitangiye. Niko. Yarabivuze yaravuze umurongo mwarawurenze. Babahaye kuri mama. Igihe umurongo murawurenga. Ubwo mu kanya rero ku isaha 2:00 haraza kuba harimo amakuru mu Kinyarwanda, baraza kubikurikirana iby'iyo ndege ya Kongo yavogereye ikirere cy'u Rwanda bakayirasaho rwose amasasu menshi cyane. Iri kwaka akantu k'akariro. Abakongomani baranamenyera rimwe, kabiri, gatatu. Mu rugo rw'umugabo. Hehe. Yes, ngiye ngo rero katwe twigire imuhanga. Mi Muhanga rero ikipe ya Rayon Sport akinaga n'ikipe ya Musanze. Ni umukino rero waberaga hariya mu karere ka Muhanga. Ni ikipe ya Rayon Sport agiye gukinira match ibura abakinnyi, abakinnyi bagera kuri 9 hafi 8 bose basanzwe bakina babanzamo. Kubwo ndavuga umukinnyi nka Samuel utari uhari, avuga umukinnyi Mbirizi ntawe ari uhari, ukareba umukinnyi Paul Were ntawe ari uhari, witwa Ruvumbu nawe wamuhara kuko ntabwo ari tayari, ariko ntabwo ari yemerewe gukina bitewe n'uko hari ibyari bitaragatunganywa bijyanye no kwishyura umutoza ndetse FIFA ibemerere. Rwatubyaye yari kuri benshi ariko ntiyakina, navuye mu mvune.
hanyuma rero birumvikana ko ni ikipe yaburaga abakinnyi benshi ba Paul Were mu gikuri ariko witwa Haringingo Francis abashije kuba yitwara neza cyane ni ikipe rero yabanjemo Hakizimana Adolphe Mugisha François Mitima Isaac Mucyo Didier Junior Ganijuru Ishimwe Eri Kanamugire Roje Ngendahimana Eric Ndekwe Felix Musa Kamara Musa Esenu ndetse na Iraguha Haji naho ku ruhande rwa Musanze nizamu yari yabanjemo na Arbi Steven niyo nshuti guard Harerimana Obedi Uwiringiyimana Christophe Nsanzimfura Nsengiyumva Isaac Ndowaye Valerie Niginama Patrick Manda na Manda Luke Wafula Peter Agblevon na Eric Kanza Eric Kanza angwanu witwa Tuyisenge Asele Arafata akaba ari umurundi ukinira ino kipe ya Musanze. Ni igitego cya mbere rero cyatsinzwe n'uwitwa Mitima Isaac. Hanyuma rero ku munota wa 13 wonyine, hanyuma rero uwitwa Peter Agbelvol. Yaje kwita yishyura mu gihe kandi Nsengiyumva Isaac n'uwitwa Ngendahimana Eric na Musa Esenu baje kuba batsinzira ibindi bitego. Ive ni Rayon Sports itangiye phase de tour itsinda nyine. Abantu bavuga bati bitego bine uri butangiye uhabana icyizere abafana icyizere ahirwe nubwo nagabanyije gutwara igikombe cy'ashaka none ariko tongera vuye ngo ugiye kwishyira ku gikombe none uvuye ngo uri ugiye kuyigiha nka byahindwe bambwiraga umbwira ati igiko ikipe iragitwara taza kugushuka igukinga ibikarito mu maso kubitsinze ikipe ya Musanze pasado none aravuga ati ikipe ya Musanze igifite abakinnyi beza ariko ni ikipe idafite umutoza maze amezi abiri idafite umutoza ati gufata abakinnyi ukabarinya Ive team manager numaze iki iminsi atoza ikipe yango ushize batsinze iyo ari vice president ngo ushinzwe kuzamura imodoka ziva imusanze bita rwamwizi ngarayitsinda mwita Mourinho ubwo rero Ive iwa bashinge bose bafite badafite umutoza ubarinya babigoranye cyane byabyakunye yewe rekangukere se ngo ni team manager uri kwitoza nundi ni nkaho ari umukinnyi uri kwikoresha cyane reka mbabwire njye ntago njya mbari nsinze ku amakosa buri gihe abaye nsinze kuko abaye amakosa ashobora no kutaba ku bw'umutoza yende n'umutoza nahare umutoza akapanga ikipe nabi bakanayitsinda kuvuga ngo yende umutoza wa Etenseri cyangwa se yindi kipe bahuye nayo kuvuga ngo yageze ikibazo runaka ntiyabanjemo abakinnyi cyangwa se abakinnyi yagomba kugukinisha gutya ntiyabakinishije gutya ibyo bibaho insinzwe buri yose insinzwe igira impamvu acyo mvuga ni kimwe returu itangiye ite kuri Rayon Sports yatangiye neza cyane ikipe nkuru ikindi nanone urumva nge muravuga iyi ni ikipe bari gutanga no butumwa iyi ni ikipe nkuru bari ikipe ifite abakinnyi 9 hanze babanzamo batagiye mu kibuga nibaza yuko nayo iza gutsindwa seti yari ku ifite icyo bita nayo ari ku mpamvu hari nyingo arare ku gikarango so rero ducimaka kijyanye no kuvuga ngo iyi kipe yari ifite abakinnyi nti ifite icyambere yabonye amanota 3 kandi iri ku gikombe hanigihe hari gihe ari kuzatsindwa n'iki none se ko yatsinzwe ubushize yamugane nkuko wari ubivuze iri gutozwa n'umusharu witwa rwamuhizi wi modoka sharu wa yarayifasha ayitera ko batsinze Rayon Sports ayitera bibiri ku busa ubwo iyo Rayon Sports itsinda nanone iyi Musanze rirwara kuba rwitwa twaba ngo nta mutoza mukuru wa ruhari iyi Musanze irakomeye rwose ikipe yakubiswe ikipe yatsinzwe ariko icyo nemera ni kimwe Steven yarimo muri retour cyo na Steven ikipe irakomeye umva icyo nemera muri retour ikipe irakomeye ifite umugabo bitana Amanda wa Fura nishaka ibe yoroshye icyo nemera ni kimwe returu zikinwa n'amakipe makuru azi igikombe cyari cyo ni ukuvuga ngo seti ikipe ishobora kuba inakomeye ariko ikipe ikaba yateguwe ikipe ishobora kuba inakomeye ariko adversaire kuko azi igikombe cyari cyo akaza agatwara amanota 3 so Rayon Sports yo yakoze ibyayo mu gihe cyayo ibindi byo kuvuga ngo hari abatoza ibyo biraribwa mu yindi sense yo kuvuga ngo izi ikipe ntizihagaze neza mu bijyanye n'ibi ariko championnat cyo biragoye kubona ikipe sete zibura zidafite mikibazo biragoye pe ugenderewe mu makipe yose ubureturiraje hagiye kuzina ibibazo by'imishahara urumva hagiye kuzina ibibazo nk'ibyo by'abatoza n'ibiki byose ikipe zidafite abatoza zo ninanyinjye zo zacyuvuzo zifite abatoza bakuru rero aka kaye ikipe nka za Rayon Sports nubwo zijegajega ntemera kinakomeye ariko nago zabura ku profit igitego cya gatatu nyirango cyaje kuba bayitsinze ibitego bibiri byikurikiranya kuko bagiye kuruka ari kimwe kuri kingana bavuga ati Musanze yaza kugorana witwa Rurisa haya ku iposta baci impaka
yabaye numusivuzi muza mahanga none uwo murumusivuzi muza mahanga eh rurisa kabisa kundesho ye hanyuma rero baje ko bagira gutya igitego cya gatatu cy'ikipe ya Rayon Sport kiza kuba gitsirwa na eh Steven abatanga bagabo Steven nari yo azari cyo mu nacyo mfana none amuze nari uko nigeze kunjye yarusaruro we muri busanze ari mu cyase cyase cyagitego nigeze kubona fata ne aso ndi agarutse nyiza amateko mperuka hari mu peti bitagadi hariya simperuka cyagiye atanga igitego kuri aperi baramubaramu baramuhanenye dore nubu yabonye baramugusana akora amajya ikipe yive ya Musanze yari ifite dizoda mu kibuga ikipe ubona buri mushinga kinibye warareye ni retour bana nubwo nahisemo nako burya umu retour aya retour yo retour hari byinshi ari byinshi byo kugira ikipe za zimeze ikipe ishimaga n'itsi ikinyenzi ikipe zari komeza zo ngo gutsinda se ikinyenzi cyari ni kimwe kuri hari ingingo kuba tsinze ikipe ya Mutsinze muri fazari dere mwira kugira n'ubitanga bagabo tanga bagabo se ariko cyacyari gitego gitego sibwo yatanze bagabo gute baro yagiye kubita poto ariko se nari buriye bakomashusho reba baro kuntu yagiye ivere kuntu baro yagiye reba kuri wate baro kubita poto iragaruka uje cyacu ashaka kubigira filime wowe ntari Steven wowe niba utamwemera reba barakuntu yagiye urango uzamura murenganya ute bagwanye byo defense batamaritse umuntu n'ukuvuga ngo keretse ushizemo abazamu batanu cyane ntagara igitego cyo urabo no kuvuga ngo uri ya mupira ugarutse nago gardener azi kuri bunagaruka cyane nuko umutera hariya nabyo byari bimutunguye cyane so ahubwo ni watsinze igitego wabaza wa defenseur yari yafugishije mira ahubwo niwe bara ba defenseur aba defenseur batsinzwe no mu defenseur mugenzi wabo yari yafugishije mira te niba uvuze ko byari bimutunguye oya labaraciye mu bicu ariko birabaraciye mu bicu ahubwo uvuga ati baro ari amasefe ari gukora aye ngo ntaribi ntaribi koko ariko urabona ko nje icyo navuga ni abariyo bimeze bite faze returu ariya ni abari keretse ari imbaraga mu itangiranye nibwo yakuramira kuko twumvikane neza mu mikino iherutswe gukinwa muri no weekend Rayon Sports itsinze ibitego byinshi ubundi ahisiga niyo yarinjije byinshi bitatu ariyo rero ikaba yinjije ibitego bine uwitwa Ndekwe wava kure mwana hari yakumumena uyigaragaje cyane uwitwa wava kure Ndekwe eh Ndekwe Felix. Sarakuriye muri gasa. Mama we ni umuyovu. Wisiga marange iyo rewe ya kinge nacyo. Abavuga ati ndayikubisa. Abavuga ati ndayikubita. Team manager amubonye. Abavuga ati ndayikubita rwose. Hanyuma rero ni ikipe mu byukuri ibyo twavuga byose wa mugani gutsinda ukabona tatu yawe ingenza gataha watsinze n'ibitego bine. Iyi ni confidence cyane igiye kuzamuka ku wasere w'ikipe ya Rayon Sports ndetse even no kumutoza hari Nyigo Francis waruri muratswe umuriro waruri kugikarango kuko agiye gukurikizaho match ya Mukura muri weekend arava kuri Mukura ajya kuri Kiyovu arava kuri Kiyovu ajya kuri APR izo ni match z'imiriro zigomba kugaragaza kuko niba ikipe ya Rayon Sports ishaka igikombe match ya Montata kufu eh ni match zigomba kugaragaza kuko niba retired komite yose ndetse n'umutoza bagira ikizere nyuma yo kwitwara nayo mu mikino ibanza ya championa cyane ko mu mikino ine tuributse neza kuri Rayon Sports imikino itanu ya nyuma heruka championa batsinzwe n'ikipe ya Musanze batsinzwe n'ikipe ya Etincelles batsinzwe n'ikipe ya APR batsinzwe n'ikipe ya Gasogi urumva so bitwaye nabi ko rero batangiye phase retour byibuze harimo regaseti retour ibi hagati ya makipe akomeye Rayon Sports nakubwiza ukuri kugira ngo uzabonere Rayon Sports keretse niba nako Rayon Sports barabizi neza na retired yamaze kubimenya ibyo bitagutwara igikombe cyari cyo urumva haje bacimaka ahubwo dore igikombe kizagendera naho wari uri kuvuga hagati yo guhura na AS Kigali na APR na Kiyovu Sports nibyo mvuga nandi makipe ntacyo nyije azakubitwa abyihorere sawa nyine azakubitwa nabi cyane yorere wa mugabo yampaye nka rwasohoze aha ikipe ya Rayon rero ikindi cyangwa turimo turibaza ikipe ivunikisha abakinyi hari ikibazo kiri muri Rayon Sports kijyanye na management by'ukuri iyo ugiye kureba amakosa amwe namwe bagiye bakora nk'umusore bita Samuel uriya mu defenseur wabo ejo bundi bamubaza urutugu baratinze bagomba ko baramubaza urutugu kera faza rikirangira akazari kavaringa kazakirikare kandi ibintu byasohaga miliyoni imwe yonyine ibyo byose ntabyo bakoze ivari n'ikibazo kijyanye na medical department cyangwa se medical management uburyo abakinnyi aba manajimo bijyanye na nimvune kuko ntabwo ariyo yonyine ivunikisha ariko uburyo abantu bitabgaho bamaze kuvunika follow up ikorwa gute niba mbiriza avunitse akeneye kubagwa nabagwe osariwe aramara igihe kingana kihanze ese wowe ubona nakuza muri match ivergabira chance nabyo wanabaza wenda twanabaza bavuga tubabaza n'umuganga wa Rayon
onana uraza wowe umaze iminsi muri championnat imikino 15 ukinye mitano cyangwa ukinye mirino uraza ugakina match ebyiri wavunitse wongiye wagiye muri Rayon Sports icyo kibazo kirahari harimo imvune nyinshi bigaragara ko atari kuvuga ngo nabakinye bavunika cyane nabwo n'uburyo bakurikiranwa kugira ngo bavurwe neza niba ari ababagwa babagwa hakiri kare bazagaruke imbere y'ibyumweru bibiri bakora imyitozo bagaruke mu kibuga bameze neza kuko ejo onana yakoze imyitozo yoroheje ubu bagiye kujya kuri pressure yo kumushyiramo kuri match ya mukuru eh niza gutangaza nawe barwa tujye yitegura Kiyovu Sport watujye na monyecho hariya kuri bande tuje wazabona nawe ejo wende bamunazemo bikomeye ega mupira wacu abitwa bambirizi nabo nuko ngo ega ega je tubyemere tubyemere gutyo yenda bizagenda bikemuka kuko turi kano kanya umupira wacu cyari ku rwego rwo hasi ku rwego rw'ikipe zikina imikino ya gishuti eh kwa kuri mushobora kuba mwiyoroganiza nka karitsiye mukajya gukina n'indi karitsiye impamvu mbivuze gucyo ni iyi usanga umupira wacu ushingiye kuzana abatoza n'abakinyi rimwe na rimwe nabwo nanone bitarebwe neza urumva bikaba birarangiye naho nga umupira wacu urangirira kandi umupira ni ikintu kinini cyane ntago ari aho garukira sibyo rero no muri karitsiye natwe twabikora tukavuga tuti abantu duturanye reka dushaka umuntu dutoza tuzajye guhura n'indi karitsiye runaka niko umupira wacu umeze nta kindi rwose natandukanye genda hakazamo twatundi tw'amategeko ngo kontra ngo duki utwo tuntu ariko nanone hakinagagizwe icyo kintu kivuga ngo umupira uzagarukira kuba abantu bari gukina mu kibuga ese nibavunika bizagenda gute tabwaho gute nyuma y'ikibuga ese umukinyo akeneye iki mu mirire kugira ngo ko tubona muri no minsi adahagaze neza fizike idahagaze neza ese ne tumuye imyitozo myinshi itajyanye n'imirire yiwe ese ari kutubona yabyibushye ese imirire yewe iri kugenda neza ne turi kumuha imyitozo mike bijyanye n'iki ese umukinyo amara igihe kimwe n'iki yavuye mu mvure kugira ngo asubire ibyo byose rero agenda bikajya steps zimeze gute bikajya ku mutwe w'abantu bashinzwe umupira wacu abantu makipe ama federation bose nuvuga ngo ntago turamenye umupira cyari cyo twego umupira turawumva dufite n'ubushake ariko gusobanukirwa ibyo turimo neza ngo tubikore neza n'ubujya kumva ngo Paul Were ngo ikibazo afite impamvu adahari ngo work permit ntiyaboneka ibyo bintu ntibyari bizwi mu kwa 12 ntiyagomba kuyishaka fazare ntimaze igihe bitatirangiye abantu bicaye bari mu biruhuko n'arase ngo ntamvu nafite ngarabura icyo bita work permit cyari muri Kenya work permit rero kugira ngo ibone hano mu Rwanda ugomba kuba ufite icyangwa cya police civil wanyu mu gihugu kiwanyu hacha cyangwa polisi ya n'igitanga bakita gute sinzi niko kugura cyane imico no myifatire imico ni myifatire yabo cyaje tukangana na polisi buriya ni polisi igitanga twe hano gisaba ku irembo ariko muri system ubwo niko babisaba muri polisi rero hariya muri Kenya baba ngo ko bitinda ariko se ko na equipe bafitanye ibibazo ntaki ameze neza mu mbese n'ibyo Paul were byo nyine ibyo ni njyana twavuga nyine bya management ya equipe habantu bagomba kugomba gukurikirana ngo uyu muntu ibyangombwa bye bizangira igihe kiniki bizagenda gute team manager kujya tabikurikira ese gise cyangwa abandi bayobozi bari aho ngaho bamenye komana situation abakinyi dufite nta bibazo bafite icyo nyanje ni kibazo erega mu byabaye amahoro kuko Rayon Sports yatsinze kandi twirengaje ko ifite ikibazo cy'umwaka oya ariko rero nanone ari kiniki ari kiniki abantu bagomba kumenya ntabwo ari byiza nanone kuvuga ibintu byiza kuko ari byo byabaye ngo wirengagize kuvuga ibyo bibi kugira ngo ibyo bibi yenda bitazabaho ubutabikaba affecta cyane ahubwo bibafashe kugira gute kurushaho kuba beza kurushaho kuba beza mu bihe biri imbere yes. Rero njye ngavuga ngo seti ibi bintu by'umupira wacu ni ugupfundikanya no kudoda n'ibiremo ibi biremo kugeza igihe bazagurira umwenda mushyashya cyangwa bakazana inganda zirema ibi mwenda mushyashya utarimo ikiremo nibwo tuzabona umupira wacu niba harimo abantu batazi uyu mupira abakinnyi ugasanga nabo ntibafite abaturuka ibyo byose ni umwanda mbese yes reka twumve umutoza ari Nyigo Francis muri kano kanya gake gashize nyuma y'umukino wo gutsinda ibitego bine mu by'ukuri icyo atangaje hari Nyigo Francis mbaye respond hari nyinga ati njyewe nta pressure nishyira ko nta pressure nishyira ku bakinnyi ati mu by'ukuri intego ni imwe ati ni ugukina tugatsinda tugatwara igikombe ati ibi bya pressure simbizi bati Blaise yemeze bite Blaise ngararwaye Blaise n'umwe mu bakinnyi bagenda bakabura rimwe akaza akina bishaka icyo kibazo no kuri match ya Kiyovu na gasogi bakibajije papa we ambwira se nkawe nk'umutoza ngo ni na manager wari ni na manager wiwe baramubajije amase umuhungu wawe se ni si nka wa mwana murizo udakurwa urutozi
bimeze bite aravuga Breze yohereje ibintu bigaragaza ko atameze neza abyohereza hari ingingo ndetse nabandi bafatanye nande wundi nabandi bafatanye umuja haravuga ngo hari ingingo ngo ti umaneja ngo nande wundi ngo yabohereje ibaro yabohereje ibaro abohereza ibimenyetso ko yivuje ariko ne Breze kinabishaka afite malaria nyine ni Breze kinabishaka none se te niwe umukinyi akubwira ngo ndarwaye wakora iki amaranye malaria ameza ngahe oya naga ni misara bingahe itatu wanaye ni misara bitatu naye misara bitatu iratesa se te eh ah Breze ni hatari ni bibazo nyine ubwo bagomba kujya bakinisha abahari ubize ko nabona nawe umubwira nagaruka mu kibuga azaga niwona numaze iminsi areba na match ona na usigaye sembrana n'abareyo obanikira mu message nabo batukana abareyo bamusubiza ati wowe ntacyo watumariye nawe akabwiye ati ndibatsindira ibitego byinshi none nawe wabavuga nibi mu bitego bintu ngafite bine si penalite ariko yarabitsinze penalite se nibazira zakorewe kuri wese ariko barazira icyo najye kibaza ariko bazira bakazira tari se ngo babimeze bite unana ntago ayumva ku situation yifasha situation ntago ayumva neza baterana abandi se bafana baterana bamagambo bigakuka cyo kibazo ahubwo kurenga urwo rwego abafana ntago subizanye buriya ntago ushobora gusubizana n'abafana ngo batsinde ahubwo ni ikibazo yemere akosoke ahubwo wosigarana ikibazo nibona nari ko seti bunarebye no muri statistics zibe ntacyo nari gufasha Rayon Sports nk'umukinnyi w'umupro mu Rwanda bari biteze erega abakinnyi bari yababaho ahubwo no kuvuga ngo ikipe zacu ntabwo zari zifite ubushobozi bwo kumenya jare y'umukinnyi bafite bamenye ngo uyu mukinnyi niba ari injari pro kubera iki turaza gukora iki kugira ngo ajye dukinira niba tumukeneye kuko ajye dukina imikino imwe natwe dushake n'undi uzadukina indi mikino umusimbura umeze neza ariko niba nta bushobozi buhari bwo kuba bafite umukinnyi kuko umubakinga cyangwa se bakora backup mu gihe bamubuze urumva ko nubundi abantu bazakomeza kumubona nkaho yari igisubizo ariko kitabaye igisubizo cyanyacu avuga rumwe n'abariyo navuga ko rero ntabwo kuvuga rumwe ari ntanubwo afite byinshi yishyuzwa ntanubwo bazigera bavuga rumwe kubera ko gamubwira hari ikintu utumva kuri side y'abariyo hari ikintu utari kumva nimba onana muri match zikomeye abura ese bamutegerezaho iki kindi urese uragira ngo nyine byo ni kukubwira Nina kuriza match ntoya agaragara umufana ugasanga ibyo bitago nabyo atsinze nabyo ntibari kuvuga ati si we wagikoreye mba nkubwire onana twaramumenye turamubona uko ameze agi ni umukinyi w'imvune sibyo ahubwo dore igihari ni kimwe nago ngewe ndamutse ndi umufana wa Rayon Sports urumva nkabona onana aravunika nanye sinago byanshimisha nkanjye ku giti cyanjye ndi umufana wa Rayon Sports urumva kumufana yakwandikira onana akamubwira ngo ngiye sinkwishimiye bijyanye n'umusaruro uri gutanga ntabwo ngiye namuvuye ahubwo ngiyewe ndagaruka mvuga ngo nge umufana bafite right yo kuvuga ibyo ashaka kumukina kuko umufana rimwe na rimwe kuba umufana ni ukugira amarangamutima arenga no kureba kure amarangamutima yawe niwe wagomba kukuyobora iyo uri umufana ntabwo wita nta kindi kintu ushobora kwitaho ni ukwita ku ntsinzi nta kindi byo kuvuga ngo batsinzwe ngo hari abakinnyi 11 bavunitse ibyo ntabwo bimureba icyo areba we ni uvuga ngo twatsinze ntitwatsinze niba tutatsinze nta kintu mumbwira niba twatsinze icyo gihe barakuririmba so rero onana kujya gusubizana n'umufana abizi ko nawe hari icyo abura nicyo kibazo ntacyo ari bukemure ntari bujye mugenda naze uramubwira ngo watsinze ibitego bitaratu agiye kubikubwira abiyobewe ntabwo abiyobewe niba ngo kumubwira ngo ninjye batsinda ibitego byinshi umufana ibyo ngibyo ntabwo abyitaye agiye kukwandikira abizi icyo ari kureba ari kureba mu kano kanya nibyo njye mvuga nta kintu umukinnyi apfana n'ikipe na n'iki kipe ipfana n'umukinnyi icyo bapfana bose ni rezilita ni umusaruro onana adahembwa kano kanya yabatera hejuru yabajyana mu mategeko Rayon Sports kuba atari gutsinda abafana bagomba kuvuga ngo bagomba kugiramo ikibazo kuvuga ngo uyu mukinnyi dufite ntabwo ari gutsinda n'abafana urumva so rero ngiye ndumva nta kibazo kiri aho ngaho abafana nibavuga ibyabo n'umukinnyi yavuga mu kibuga kina aho nawe cyangwa ajya mu kibuga ubundi umukinnyi asubiriza mu kibuga umukinnyi asubiriza mu kibuga azajyamo se n'ubundi kuri biragoranye se ti abare bari hebye kuko ngiye nigeze kumva umureyo yabajije umuvugizi se onana bite bazagisubira mu munsi yabishatse tekereza ko bagufata gutyo kandi wumva ngo uri
uri ngenderwa aravunika ahubwo ikibazo Rayon Sports kidashaka umusimbura ona na uri ku rwego rwiza ko ona nari bazaga ameze nka Diaby muri Arsenal wa kera wakinaga imikino ibira kavunika 15 aka bya nabona umukomeye ukomeye seti birayi igira bizashira oya ntaga ari byo yigira asigaje ameze atarata atari igira bizashira reka tumure tumuve ahubwo tujye kuri Jojo aze kuduha iyo foto y'uyu mutoza bita Daniel Faria akaba ari umutoza mu byukuri watozaga ikipe ya Rayon Sports ari umutoza wungirije yari yungirije Partiyao uyu niwe wari warahanishije Rayon Sports yarashyize mu aravuga ati najyaga mbona muri ka kamoto ka Tom transfer ka Rayon Sports hari yigaragaza arababwira ati amafaranga nyi mutanyishyuye yose nta amafaranga angahe miliyoni 3 ni mu 3500 so ikipe ya Rayon Sports rero hari abayikibazo ngo bohereza kuri nimero itariyo bishyuye amafaranga abayoyohereza kuri nimero ya konti itariyo so habayeho rero kuba Rayon Sports arongeye yohereza bundi bushya uyu mutoza amaze kwemeza ko amafaranga yiwe yagize gutya akayakira ubwo rero FIFA iraza kwita confirm ikipe ya Rayon Sports ibe yakemererwa kuba yakinjiza abakinnyi barimo na Ruvumbu yewe n'umwataka tutaramenye bi Ruvumbu ariko nawe bisaba ko muri Congo federation yagize ibyo biroroshye ibyo biroroshye hari nta kibazo afitanye na equipe hari kirimo se nta cyo afite release letaye Ruvumbu we nta kibazo ahubwo cyo kwibaza umwataka ari kwibaza itabe umwataka ari wa abariyo ko bakeneye umwataka ibi bintu bya kamara udatsinda nabaye se n'ubaza bagatsinda indese dakareka kamara nta gitego atsinze ni se n'uwatsinze cyo mutwe nayo cyari cyakana hari ariko nawe yakoze kuri aba kamara yatsinze aho ya kamara ntabwo yatsinze kose ubwo ntabwo ari bya mace ibitego byatsinzwe na Mitima Isaac Nsengi yumva Isaac awitsinze ngenda Imana Eric na Musa Isenu kandi Musa Isenu nawe yagitsinze ari cyakane ntaga gitego cyabagize kamara rero ntazo byo by'abantu ikipe rero sport irashaka bataka irashaka kumwata bose utsinda buri munsi utsinda makusu hari makusu zagaragaje iki muri cyane cyane yateye gutu jamaa makusu ngo yavuye makusu ibyo ni byo urimo urabwira bareyo jamaa makusu ngo ikipe yivuye miciya aya ati ndi rukundo irwamagana reyo mu bicu ndaje neza ndabemera yati onana siwe kamara azabona ko byose bishoboka yati ndabirenze ibugesera mayange twishimiye insinzi y'uyu munsi bakomerezaho tuzakimanika yes bwo rizige muri message z'abafana b'ikipe ya Rayon Sports bari bishimiye insinzi y'uyu munsi rero kuri muraseka ngere zimere mabareyo ngo makuse yakoze iki makuso muri cyari urate kuvuga makuso ndira bigaragaza hano rwose babiri Jean Marc makuso mu mbere musaruro wa makuso mu mikino niko uri ya mukinyi na makuso ko nabonye awukurikira ariko se Kongo yabonye kintu biki yose Kongo yose yabonye kintu biki si yavuye bidatsinze igitego Nse Jean Makuso niyavuye bitewe bitatu unandirwa gukina muri selection kandi yarakinye nose macheru kana iki arandirwa guteramo igitego yateye Jean Makuso bamuzatera abapota yes hanyuma katwihute cyane ibyo bataka ba Rayon Sports nejo tuzabangira tubiganiraho turebe icyakozwe hanyuma turebe ku nteko rusange ibyavuyemo ni nteko rusange abantu batavugaho ibintu byinshi kuko iyo ugiye kureba bimeze nk'umuhango meze nk'aho rwose ari umusoza umuhango kuko nta byemezo bifatwa yivi hari arimo ikibazo kivuga kiti se kamakipe arimo arasaba pasi arimo aravuga ati ko arimo arasaba ko amakipe ya abakinnyi baba kuri 33 ibyo ntabyo bizemo ko basabaga ko umukinnyi baravuye muri ekipe nk'uko Haruna yagiye yasimbuzwa akavamo akajya munde ibyo se ntabyo bigiyemo ngo bari bagiye kwemeza bije ya miliyari 8 tamenye ko zikoreshwa sibyo ibintu byo muri Ferwafa na amafaranga bari aho ngaho ari kutamenya ngakora ibiki Ferwafa igeze kuri bije ya miliyari 8 z'amafaranga y'u Rwanda ku mwaka miliyari 8 rimwe na rimwe ujya kubona ukabona ikipe z'ibihugu z'abana ngo zabuze uko zijya gukina bibaho ibyo bintu kandi ngo bafite miliyari 8 ukabona ikipe yaratumiwe ariko ugasanga ubushobozi ngo bwabuze so igihari cyo ni kimwe wenda ubwo Jojo aze kuduha kuri ayo mashusho yo mu nteko rusange igihari cyo ni kimwe umwanzuro muzima wanabonye wavuyemo nuko abasifuzi bavuze ko bazabongera amafaranga bafataga kuko ubundi umusifuzi yafataga takintu kidogo nawe uzongera kugafata ubusanzwe agafata 5,000 ubundi umusifuzi yahabwaga 2,000 international yahabwaga 2,000,000 bingahe
na bitanu yahabwaga hafi 30 gutyo araza kunyirwa nka 15 ehe nka 45 nayo subwo umusifuzi ubundi ngo yavuga 50 sete kugira ngo nje mu kibuga sifure neza ikipe we kipe nchaka ko mubya ngo korera diro ngomba kugira ngo na n'umuntu utamfata mu kibuga ngomba kuba nyafite mu masogisi none ubu ngo bose ashasenze kwa cyo rega ngaho reba rebe ibyo ntago byakorawe n'ubundi byo ntago umusifuzi ashobora gutungwa no gusifura warabibonye cyane none se reka nkubaze ako yabitungwa nabyo da gute kiretsa kiretsa afata ikintu ku ruhande cyo kugira cyane maso ngubo koko kabito none se rega menye ko hari system ya FIFA ahembwa na CAF nabyo byanjye nyine ryo nimo nakubwira reka nkubwire ntaga yose je reka nkubwire ibyo bintu nuko ajya mubivuga n'uzaje uvuga abantu nuko ajya uvuga abantu nuko ajya uvuga abantu bakeya mu bantu benshi none no babandi bakeya batwikira abandi benshi oya none si 125 kuri uwo muntu usanzwe afata miliyoni se nkarurisa karuka aba yafunze iduka akavuga ati ngiye n'ubundi ncuruza telefone ara kuri posta afite amafaranga nkarurisa ifite business afite amafaranga y'urulisa baramwibaza uramubwira ngo uramuha ruswa nkaruswa reka reka ngo ni n'umukristo buri yagura amasengesho uriya kugarama mbere eh rurisa ngo nibiki aranakubwira ati yanakubwira aho gushura no kuyimubwira ati kubwira ati ngenda nakwiba wowe niwe ndibwibe noneho eh uje muzanye n'ibyo by'aya magambo ati kubwira ati niwe ndibwibe kugira ngo muri musange muri rusange en general nago wenda ariko misifure ntabwo yatunga umuntu ikigaragara ni kimwe babongera amahugurwa babongera n'amafaranga amafaranga nayo abakenewe hanyuma abantu bize hari ukuntu iyo ugenda wongera utuntu tw'udiplome ugenda woshyiraho utuntu tw'udusev ugenda bitewe n'ikigo ukoramo bagenda bakongerera titre bakongerera amafaranga bijyanye n'urwego maze kugeraho mu myigire hanyuma abasifuzi bacu ikigaragara agomba nenga kare abaswa bagerageza gusifura neza penalty barayibona kufura bakayibona n'ibindi byose ariko bagiye bagerageza bakorewe babahe n'amahugurwa menshi atandukanye hanyuma itwo 25 kutuzamura ni byiza banagerageze banabongere n'ibindi byinshi babereka kurengayo ngayo yes hanyuma jojo duyo foto ya twa tukivuga ku basifuzi abafana ba Kiyovu Sport mu byukuri ubuyobozi bwitandukanye nawe nese busaba n'imbabazi ni ifoto nyirango ni umukino wabaye ku munsi wa gatanu wahuje Kiyovu n'ikipe ya Gasogi hanyuma rero ni umukino abafana ba Kiyovu bagaragajemo imyitwarire ndetse n'imico mibi yo kutuka abasifuzi by'umwihariko ku musifuzi ari hagati jojo waduha iyo foto ya Sari Mamukansanga hanyuma rero bavuga bati dukuriraho iyo ntuza hasi bavuga bati mu gihe Salima bamutuka amagambo ntari buze kuvuga cyangwa nayo ngo murayabona namwe muzi gusoma biranditse maraya abafana ba Kiyovu ba Kiyovu Sport bararirimba mukansanga Salima ni ukuvuga ngo bicyo baririmbaga abafana bakwiye guhanwa icyo umuntu yanditse dukesha isimbi iyi titre nuvuga ngo haranize ngo maraya nuko babiririmbaga nari mari maraya nuvuga ngo ibyo bintu ubundi mu fanire igezweho n'iburayi buriya ntabwo uzasanga baririmba indirimbo ndende buriya mu Rwanda hari ukuntu baririmba nk'indirimbo kumva bazanye nk'indirimbo ya orchestre barayiririmbye yose ugasanga bamwira bacanze ntibahuje nk'iburayi kano kantu ka maraya bashobora kukaririmba iminota 5 bavuga maraya bongeraho n'izina njye nirinze kwikongeraho izina kugira ngo nanjye ntagire ngo maraya iryo ni izina rusange ariko aba bafana rakwiye bihano kwezi ariko ibi bintu niba Kiyovu abafana barabihurije hamwe bakaririmba ngo maraya sinongeho izina hari n'abamusagariye bashatse kumusagarira jojo waduha izo foto zindi ariko hari indi foto y'umufana wa Kiyovu wari washatse gusagarira aho hantu noneho bamugera imbere bamubwira tuye maraya ariko rero hari umuntu ku giti cye oya abafana bo barabikoze benshi ndetse na Hemede Jean ibyo bintu asaba imbabazi ibyo bintu nyuma yo gusaba imbabazi twakabaye twumva uruhande rw'abayobozi bayobora wamubonye wa mufana wa Kiyovu icyo rubivuga wari washatse kumusagarira w'icyanwa uruvuga ruti maraya uyu mufana namwegereye nyuma ya match uyu mufana ni wabuze ibyo ntacyo bizakumarira ngo wagwaye ibyo bintu budukore abuze ati ko kuri Rayon Sport watanze penaliti ngo Salima abayovu bafitanye nawe ikibazo ngo guhera kuri ya match yawe isigaye batwariye igikombe aba byaba byiza Ferwafa itazongeye kumupanga kuri match ya Kiyovu
Gimupanga. Berako. Ibyo bintu byanyu. Birigiye biteza impaka. Ibyo bintu byanyu byaje mupira amaguru ngo runaka ngo ukumva nk'ikipira tinyutse iranditse ngo runaka nazo kudusifira. Abo bavuga aho gafazari bavuga ati. Wari wabona ku umusifuzi ntafite ubujoro wo gusifura match mu mukuru mu mukino mu mpira ya niyo foto ya Juvenal yenda vore cyangwa ibindi bintu ariko kuvuga ngo uravuze ngo ntazadusifurire se ngege muri bande uyoze rero bwa Kiyovu Sport uvuge mutaje dusifurira neza ngo bwitandukanyije n'abafana batutse umusifuzi mukansanga Salima ariko byari byahire kuri n'umugabo nawe ibyo kwitandukanye nabyo ibyo ntago bitureba ahubwo ni bavuge bati dusabye imbabazi ku byafana bacu bakoze witanuka n'abafana gute se karaba ntabwo bibaho cyangwa se duhana cyangwa se uhande nuri barabikoze banditse banditse okay barabikoze ariko ibyo kwitanuka n'abafana bacu ari ikinyarwanda kinje mu imbere eh kitanukanye nibyo bakoze kuko twebwe yenda bagatazana makantu kavuga ngo baratandukiriye baratandukiriye atusabye imbabazi ku byabafana bacu bakoze cyangwa turakora iperereza ryimbitse ako kantu rero karamutse kari murire muri iyo lettre kaba ari sawa cyane kuko ariko na federation igomba kugira reaction asari mana we yongeye agashoza ikirego seti ikihese ni bikoreho kuko kuri stade amaze kugaragara kavuyo kenshi iyo bamenya ko ari numwangavu ni bakamusagarira Salima uziko niyo bamuti umva umwangavu sata ahubwo ni bakamuti oya kuri stade icyo mvuga ni kimwe cyo gafike yafata ibihano ni bakamusagarira ngo harabaje bitomura batuma atagira ubwisanzure ehe akasabwa bende ngo umva icyo mvuga ni kimwe bavuga se Ferwafa ni ifata ibyemezo ku ma stade amwe namwe ngo harabitwa buzu kuri ba shitani batera abafana bagenzi babo bakabakubita harabahe nahe babariyo nabo harabaje batukana ibi bintu Ferwafa ni bihagurukire ibyo bintu ni kipe cibwa amafaranga ni bihagurukire gusa ikigaragara ni kimwe federation nayo yandike ivuga ati turabyamaye kujya mu nabandi bafana batazabivuga bati Kiyovu Sport yarabikoze ntacyo babatwaye abana duca umuco kudahana yes hanyuma tujye muri Rwanda Military Tournament Heroes Cup akaba ari amarushanwa arimo araba y'amakipe cyangwa se y'ingabo z'igihugu nabo barabafite amabataramu bazo gutera umupira mbonamo n'abataramu twagiye twigana kabisa abataramu bazo umupira mwinshi cyane hanyuma rero hari ikipe yageze kuri finali ingi bayita Republican Guard yes abangaba nibo barinda umukuru w'igihugu ndetse n'abandi bayobozi bakomeye iyi ngiye ikaba yageze kuri finali ikaba igomba gukina niyo bita Special Force Umukino uzaba ukomeye wayibonye Special Force baraguruka bari mu kirere harahije wabonye abataramu babakomanda yo mu garidi amapenalite yakuramo iyi match ku munsi wo kuwa kabiri zabiremereye wabonye wa mwata Kadiri igeze kuvuga ati mumumpereze uriya ufite gutya ikibazo cy'uruhu kunuza mu isura ye n'umwataka atsinda ibitego byinshi cyane buriya ni mubi cyane eh naba muri yigeze no kwitanya na Republic yes abona ko abana bafana bari tayari bavuga bati haba hari umufana uri muri afana ureke ajya amakipe yacu hano ajya amakipe umufana za abafite abafana igihumbi gasanga nta muntu uvuga hano aba hari abasirikare nka bane batanu cyo bita morale bafana bafana hejuru hejuru eh mutaramu yani Kagame nawe yari yaje gushyigikira bagenzi be muri barinda umutekano w'umukuru w'igihugu avuga bati mugere kuri finali avuga ati mbari inyuma mwigaragaza ahubwo nayo yamakuru hari niko kuri finali ashobora kumanuka mu kibuga bose nako niko kwageze gukina n'ikipe y'igihugu mutaramukazi shiyi impaka avuga ati nange jongere ati bazane n'abake z'abakobwa eh nyuma rero ikipe ya Republican Guard yakaba yaratsinze ikipe ngo match nzayire izabikomeye yatsinze ngo ikipe y'abakoresha imbunda za Arthur oya yatsinze ikipe yatsinze ikipe y'aba batwara cyangwa se abagirango muri mu gisirikare baharimo department nyinshi aba bagira abatwara zino modoka imodoka zitwara intwaro niho batsinze za Arthur bavuga bati mu by'ukuri twebwe turaza kubatsinda ku musoko kabiri rero
abantu bazigaragaze eh matches abiri kumanukira Bugesera ni Bugesera no zimo zirabera Bugesera kuri stade ya Bugesera ntabwo impuzamahanga ariko ni stade ya Bugesera izaba ziri kumanuka gusa iyi match yari umuriro ariko weho urabona abantu bakinyi batarusha fizika bakinyo kinamike cyane ya kipe batsinze banyagiye bine kuri kimwe abasirikare ngo nabasirikare bakoresha ibimodoka bya gisirikare mechanized infantry mu mikino ihuza abasirikare rero kuwa kabiri rero umuruza kagati yabari no mukuru w'igihugu hamwe na special force baba baguruka hari ubundi bose baturuka hamwe yes bose ni aba special mu byo bakora ariko mu kibuga tuzareba kandana mu kibuga hari yabaguruka bashobora gukina iminota 300 bataruhuka oya harimo bakinga nabonye baza muri division bagakina nuko ubundi bitemerega nura mu kinga dire yaramusaje aho ngati hari kareka vuga uvuya aha yungu yafite izindi kingana barimo ntabwo rero yaza kubagira gutya baba baguruka umupira wabo baro ntibasiga yes Republican Guard rero yari yageze muri kimwe cy'akabiri isezereye abo muri division ya kane nubari ibyo ngibyo twavuga kuri no mikino ubwo abantu no kuzajya kwikurikirana hari Bugesera bazaba bafite umwanya rwose akirebera abantu bataramu barimo barakina umupira numva ari ibyo ngibyo hanyuma imyota dusigaje reka tuyigemo iburayi hanyuma message na telefone ndo ndatwaza gufata nk'ibyo inyuma ikipe ya Tottenham ive ku mugoroba yarayibonye insinzi ikomeye cyane tsinda ikipe ya Fulham uwitwa Harry Kane ahita ajya mu mateka n'abakinnyi batsinze Tottenham ibitego byinshi 263 all time top scorer muri ikipe ya Tottenham Hotspur kuyobora contre-attaque aya ubu ngubiki ashobora gutanga pass y'igitego kiri kuri handi na mushyira imbere Harry Kane ni imyaka gusa kuba afite 22 undageze 29 yakuze niyo mpamvu ku isoko yamurusha ibijyanye no guhenda ariko Harry Kane ni umwataka wuzuye kabisa hanyuma twihuta cyane bamwita Jacob Kiwior uyu nguyu ni umudefenseri abafana b'ikipe ya Arsenal muri tayari kumwakira avuye muri ikipe ya Spurs yo mu gihugu cy'Ubutaliyano akaba rero yaguzwe n'ikipe ya Arsenal Yves Ngazofasha muri defense. Akaba rero umugabo w'umyaka 22 cyane muto ariko ufite indesho nziza ariko bakeneye kumuha umusosi mwinshi. Premier League bahita gusaba. Kuri no taye ye nzi ko bari aba defense ba Harry Kane na nabo baharandi bahita bagusaba kurya. Hano araza kongera ibiro ibintu byo kugenda ugongana n'abataka hariya baba baratamiye. Ariko no defense bazanye ukinisha imoso ubwo ngo bivuze ko araza kujya hariya kwa Gabriel. Gabriel Magalhaes akaba rero mu byukuri ari umukinnyi winjiye muri ekipe ya Arsenal akaba azageza muri 28 biragaragara ko witwaye du rero arimo arakora akazi gakomeye cyane ari gukora akazi gakomeye nyuma yuko bafashe amafaranga miliyoni 95 bakazishora kuri Modric Chelsea kazi babwira ati kuva kera ikijyanye n'amafaranga ntitekereza kabiri bahise bavuga ati reka tuyaguremo imifungo cyane bahita bazana umukinnyi bita Trozat kuri miliyoni zabo 20 nasaba umugani n'izi ngizi 21 batanze ya ngozi ya 40 bashaka no guhita fata asigaye bahita yashyira kuri Semek Kasedo ura umukinnyi Kasedo muri Brighton reka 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 Chelsea yagiye 50 barazana 50 nyine ubwo Arsenal zakubita inzu bifuse ashaka icyatanu iragoye hari Kipe ya Brighton Ati twebwe ntago dushaka gupfusha ubusa abakinnyi bacu twizamuriye. Brighton irakuzanira abakinnyi. Ibo bita Mitoma ari hari baravuga bati uyu nguyu we ntago. Ni mari shyushye. Ntidushaka no kumujaga n'umuntu umuvugaho. None Kasiedo nawe uri aho ngaho. Kasiedo umwana w'umwirabura. Umwe w'umwirabura Equateur. Ariko ufite uruhu rwirabura. Yes, nawe yarahinduye na agence imufasha mu bijyanye no kumumanajinga. Umutaramu w'umucuranzi uyu tuvuze gucuranga abantu wenda batazi iby'umupira cyane ni wa muntu ufata akabaro akagashyira ahantu baro zose zimucaho azitanga ahantu hose ajya imeze nka ba bantu nka za modoka zigenda zitanga ibiribwa hirya no hino ugira ahantu ahantu bakuramo ibyabo komeza bakuramo nawe rero baro zose zigenda zidelivaringa nawe agenda deliveringa amabaro hirya no hino iburyo ibumoso n'umwe wakinnyi ubona ko Chelsea irabakira mukeneye kubera ko ifite ikibazo cyacyo muri Mediane ifite abakinnyi bamaze imisi bamaze gukina imikino myinshi bamaze kunanirwa urebye Ngolo Kanté yaravunitse urebye uyu mukinnyi w'Umutaliyani Jorginho nawe ni Chelsea aza gukora impinduka nyinshi cyane urabona ko ahantu hose yarahubatse imaze kuba nk'intare reka rero yubake n'inyuma imere nk'inzovu so rero ubona ko rero ni ikipe ya Arsenal nayo ifite uwo bita Partey barayibwira bati irarebe kavuga ati ubushize twabuze Big Four kubera ko Partey yavunitse
tukabura umusimbura eri nini nawo kano kanya numukinyi wongera amasezerano ejo kuri match ejo ndiye Manchester ari yicaye muri umucyubahiro yavunitse numukinyi nawo takwizera muri match byeresha tashaguza gutera match imwe nziza cyane rigomba gukora ikintu kijyanye no kongera amahoro nayikeneye media aba mediateur ariko bivuze ngo Edu n'abataramu bashinzwe kujya inama barimo barakora akazi keza bareba situation uko giye yifashe bijyanye n'amafaranga barimo baragenda bahaha bijyanye n'ubushobozi bafite birumvikana ni ikipe ya Arsenal rero imeze neza cyane tubabwire ko iri ku mwanya wayo wa mbere numva ari byo ngibyo hanyuma twari dusoje tutarebye kuri table ari umuntu wari wambaje kuri message namanya baza ati table imeze gute Tebo yo dusubiremo hejuru kuri gatatu turebere Tebo yo mu Rwanda yes urakoze cyane ngira ngo abantu baribona nyuma y'umunsi wa 16 wa championnat yive ko amakipe yose aranganya imikino ahekanye AS Kigali 33 Rayon Sports nyuma yo gutsinda no munsi isiza ku mwanya wa kabiri ivuye ku mwanya wa gatanu wayibonye ahaniri ikaba inganya na Pierre amanota 33-31 hanyuma rero nibitego ndabona goal difference babinganya hanyuma rero akaba ikipe ari kureba hari ahantu kuri Rost APR yatsinzwe umukino umwe Rayon Sports itsinzwe 5 Rayon Sports inganya umukino umwe APR inganya imikino 7 ikipe zagiye zikora amajabu bikomeye cyane hanyuma nko kubibona rero na Kiyovu nayo baranganya amanota Yivu ko bigaragara umuntu guhara ku mwanya wa kane hari ni igikombe kiri AS Kigali rero amakipe se nakubariraga nagasugi wende zagize itesha mu gakeka cyane ku mundi igikombe kiri hari amakipe ane APR byagasugiye byihoreye twebwe turareba ikipe zitwara ibikombe zimaze imyaka mishize ko gakure Yive ugasugi ni ekipe zikitendera kuri ekipe yayo yose ni ikipe nziza ndayemera yaje gucarenjinga ariko nago ndatangira kuyibarira mu bikombe mu mbabarije yakigutesha nago yagitwara ariko yakigutesha icyo ni igitekerezo ibyo icyo uvuze nicyo kugira gutesha cyangwa kugutesha ariko mu gutwara ibikombe ndabara hari akura ya Kigali imaze iminsi imyaka myinshi ikomanga ku manota ya 33 yayafunze Rayon Sports ni ikipe nayo izi ibikombe ariko itagiheruka ariko yo haricyarimo ibintu byinshi cyane ariko ibyo bintu byinshi byawe byivuze yohorere bari ibyo bintu nizi ava ariko utaza kwishuka aho yo niyagushutse naye byabareyo ibyo byabareyo turi kuvuga ikipe z'ibikombe Rayon Sports njye nagize nemera ko igikombe ariko njye navuze ko ikipe bijyanye n'amakipe bari kumwe nazo ziri kuwayo AS Kigali ni ikipe yaho tushyira ku gikombe biraterwa n'uburyo bitwara muri nomerikato isigaje kuri 27 ni ryari hari nibo baraza kugihusha ihene ku wa gatanu tugomba kumenya bazanye umwe mwataka ese imvune byo bimeze bite abakinnyi wa leta yayo gatanu za imanuka mu kibuga iyo namukura kwa gatandatu cyo oya yo se yakina kwa gatanu nakinyo no munsi izakina kwa gatanu oya 27 ni 28 nibwo izakina nimo ndavuga 27 nibwo Amerika tizarangira umva mbabwiye nibwo Amerika tizarangira yo mu Rwanda ukuntu byifashe ariko ibyo byigikombe byo nibagura abakinnyi bazadutwaye reka mwereke reka tuzabaga bagura abakinnyi bazatsinda AS Kigali bagatsinda APR na Kiyovu Sports so mwari mwese usigaye umwanya umwe n'imaguru ni uwo mukinyi bamuzanye uwo muntu uzabyibushye hene ku munsi wese kese zaza alo yes witwa ngwere hagana he nambira makuru yo kuri APR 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 sawa sawa APR hagiye imiteguro uyu mukino muri weekend APR kitegura Kiyovu APR zakina na Kiyovu nta kindi kibazo gihari muri APR sari bibazo bijye bibaye nta mukinyi iri kugura nta usibye usibye ko Prince yavunitse ariko Prince shayara naga meze neza niyo mpamvu atanagaragaye kuri match defenseur nemera yarangiye umukinyi nemera azo mapira eh mutipa zo mapira ubwo ninde rwakinye muri defense ni Clement yari yasimbuwe na Yunus Yunus ako APR ifite option nyinshi ariko namukuru we ombarenga ifite option nyinshi ombarenga nayo wambaye igitambaro ifite kuba yakoresha Yunus ifite kuba yakoresha yakamaze muri APR ba Prince akaba mwambara ni bitambaro bimeze hiko eh ayi kana we ushidika ngo na kigahamya nde oya ariko yemaze imya afite consistency iri ku rwego rwiza na ombarenga yego yego ombarenga APR usanga bari kuvuga ni bamuruhutse bazane uwo bitanzotanga Nzotanga ni ikirundi Nzotanga yitwa Nzotanga se nabo umunsi bavanye muri ndamuzi uguruka cyane nawe ugerayo ariko ikigaragara ni kimwe ngiyewe kuri experience niba kibasha kubanzamo ureye ngiye na mbona yakabaye na capitaine ikibazo ni kimwe arabanza amarerekana ikive ko ari cyo kibazo kiriho aperi abafana ba peri banibaza n'aso Nzotanga afite ubushobozi bwo kumwicaza arabufite arabufite igihe cyose yahereye katatatamwe ahubwo igihari
ni cyake n'icyo kuvuga ngo abatoza bacu mu Rwanda bareba inararikinye bari ko mbivuga kuko aka kanya afite na rwose naga ari kurusha umupira nzota experience irakonta umuntu yongo TV allo ndikubwira ngo inararikinye yes witwa ndo yahagana he okay no uragiyemerere yuri mu kareka gake eh gakenye eh mhm okay yakira zimara urumureyo ukurikije uko mwatsinze ibitego bine nta ruvumbu nta mwata kuraza nta Paul Were nta Onana nta mbirizi urabona muri phase yetu ruhari kize eh ari kize rabo turazica ubaye bahaje kugiye kamukura eh mukura muri weekend witonde cyane amahindura ari mabi cyane ahindura ihuye abayibuke sawa sawa urakoze sikumbehe yawe ah mukura idafite mutarana abana barimo baravuga ngo kamukura mm. Alo. Simukura. Wi, witwa ndere hagana he? Yanyo ku kagugu. Mm. Nitwa David. Mm, gitekezo cyawe twihuta. Eh, nashakaga ko mwambia makuru muri leyo. Eh. Gitekerezo cyanjye nuko nifuza ko rukungu. Ruvumbu nyine azatangira gukina ryari? Muri weekend arakina kabisa. So mu mwaba ngo tumugira makuru yo muri leyo niyo twahereyeho reka dusoza ahubwo nitwa Stephen ndi muhanga dukunda makuru ya Sport House eh abantu b'imuhanga tuwasuze cyane abantu b'imuhanga n'abantu turi kumwe kenshi cyane muri weekend saba turyamye hari muhanga kuri match ya APR na Kiyovu ndetse nihuye hose tuzaba turiye ubwo muri weekend saba turi mu majyepfo sibyo ra eh niko bivuze n'ugaruka ku wa mbere eh n'ugaruka ku wa mbere tegura ahubwo No kujya muri lokale numva ari byo ngibyo dushimire Jojo wabanye natwe kugira ngo ikiganiro kigende neza arange bashimire ya tubashimira n'abantu badukurikiranye batwandikiye message abageze gato ko bajye wandikana message eh message ubundi izo somani nyinshi hari iminsi yenda twagasomye nka message nko kwa kabiri kwa makuru menshi kwa mbere bayavuzwe no kwa gatatu ndumva no kwa kane abantu bajya ba cyane na kibazo kabisa numva ari byo ngibyo ngushimiye cyane pasi murakoze cyane setting mm-hmm. Na hanyuma mu kanya nko twaba twabwiye saa 2 n'igice ni amakuru mu Kinyarwanda kuri inde Nicole ariko sha wundi ukigaba guhakanga ngo Nicole Nicole hari Ines Ines ntabwo musari aba pasi ni ngoga ariko ni Ines eh uratisha cyane so twashimiye mugomeze kugira umugoro wa mwiza.